Rekambaye ikaze mwemwese mukuri iki kiganiro indashyirwa za Karere ka Nyaruguru. Mu gukomeza gushyigikira ibyagezweho mu Karere ka Nyaruguru, intego yabaye ko buri wese agomba kuba intore. Intore bankorereza abandebereho, intore batase n'ibyagezweho ireba, ahubwo ibishyigikira intego ari uko biramba. Mu kubigeraho, inzira y'itorero yabaye irembo rigari ku ndashyikirwa za Karere ka Nyaruguru. Nyuma yo gutoza kw'inzego z'utugari mu Karere ka Nyaruguru, ubu hagezweho inzego z'umudugudu. Kugera uyu munsi mu Karere ka Nyaruguru kose hamaze gutozwa intore zo ku mudugudu 125 n'abantu 128 bo mu midugudu yose igize Akarere ka Nyaruguru uko ari 332. Mu kiganiro indashyirwa z'Akarere ka Nyaruguru cy'uyu munsi tugiye kurebera hamwe igikorwa cyo gutuma intore ku rugerero, maze twumve ingamba bafite zo kwesa imihigo biyemeje mu itorero. Nge Diteo Blaise Kigabo, ikaze kuri mwese. Kuva mu murenge wa Mata mu ibanga ry'ibisi byahuye mu majyaruguru y'Akarere ka Nyaruguru kugera ku ishyamba rya Nyungwe ku nkiko z'u Rwanda n'u Burundi mu murenge wa Ruheru mu majyepfo y'Akarere ka Nyaruguru, intero ni imwe: uruhare rwanjye mu kubaka umudugudu w'icyitegererezo no gusigasira ibyagezweho. Iyi ikaba ariyo nsanganyamatsiko mu itorero ryo ku mudugudu mu Karere ka Nyaruguru. Iyi nsanganyamatsiko ibumbatiye byinshi. Abatojwe bemeza ko ari ipfundo rya byinshi bazakora ku rugerero bagiyeho mu midugudu iwabo. Intare imboneza mihigo zifite imihigo ikomeye mu nkingi enye za guverinoma, arizo ubukungu, imibereho myiza, imiyoborere myiza n'ubutabera. Ubukungu twiyemeje kuzakora ibi bikurikira: twiyemeje gukoresha ifumbire mvaruganda, ishwagara, mu rwego rwo kongera umusaruro. Twiyemeje kwibumbira mu makoperative n'amatsinda yo kwizigama mu rwego rwo kurwanya ubukene no kwiteganyiriza. Twiyemeje kwitabira gutanga imisoro inyuranye, haba umusoro ku nyungu, ku ipatani ndetse n'ubukode bw'ubutaka. Mu rwego rw'imibereho myiza, twiyemeje kwitabira gahunda y'ubwisungane mu kwivuza 100% binyuze mu masuro twitorejemo. Twiyemeje kugira isuku, twubaka ubwiherero bunoze, tutararana n'amatungo, ducana mu nzu turaramo isuku ku mubiri no ku myambaro. Imbonezamihigo intumwa idatenguha ni umurinzi w'umurage wa Gihanga aba ku isonga kubaka u Rwanda mu mihigo yanyu ni biki mugiye gukora bya itorero imbonezamihigo ifite imihigo 16 ikubiye mu nkingi za guverinoma, arizo imibereho myiza, imiyoborere myiza, ubukungu n'ubutabera. Ibyo tugiye gukora rero, tugiye kunoza neza amatora ajya kuba perezida wa repubulika azaba ku itariki 4 z'ukwezi kwa munani 2017 tugatora neza. Tugiye gukoresha ifumbire mvaruganda ndetse n'ishwagara tugamije kuzamura ubukungu bw'igihugu cyacu. Tugiye kurushaho kwizigama, twibumbira mu makoperative kugira ngo turusheho gukomeza kwiteza imbere. Mwebwe mwatojwe, ni iki musaba abandi baturage mu mazi iminsi muratozana? Ni dusaba abaturage tumaze dutorezwa hamwe ni uko imihigo tumaze kwiyemeza tuyigira iyacu, tukayikora tutikoresheje, kandi tukumva yuko aritwe tugomba kubaka igihugu cyacu muri twe maboko yacu. Gutoza izi ntore birumvikana ko bitoroshye namba, gusa ahari ubushake haba hari ubushobozi. Izi ntore zatozwaga zitaha iwabo, ariko ubumenyi bavanyemo bugaragarira buri wese nk'uko babigaragaje mu kumurikira abatoza ibyo bamenyeye mu itorero. Murabibonye rero, dufite ahantu dushaka twaritushye. Aho twaritushye hari igisenge tukagisigasira, tukaba dufite icyerekezo twifuza kugezamo. Ibyo birashushanya iki? Birashushanya igihugu cyacu aho kiri uyu munsi, nyuma yo gutozwa ubutore twahawe, hari aho twifuza kukigeza.
muruko kucyageza dufite inkingi dufite inkingi zirimo iterambere umutekano imibereho myiza za gahunda nziza za leta arizo mwabonye ziriya nkingi izo rero nizo tugiye gufatisha tukagira ngo tuzagere ku cya cyifuzo handi dufite u Rwanda buri munyarwanda yifuza aho u Rwanda umunyarwanda yishimira kandi akumva rubayemo yishima nkuko mwabibonye rero dufite imbogamizi hari ibikorwa bigenda bidutangatanga kubura mituweli abantu basanzwe batanga mituweli intore rero tumaze gutozwa ni ugushaka uburyo za mbogamizi zatumaga tudatanga mituweli zatumaga abana batiga bagata ishuri zatumaga umunyarwanda adatera imbere tukazirenga ikindi mwabonye ko harimo kumvira umuyobozi umuyobozi utuyoboye dufite intore izirusha intambwe kandi iyo ntore ihora itubwiriza ibyiza ni byiza rero kuyumvira kugira ngo dusigasire ibyiza twagezeho ubuyobozi bw'akarere ka Nyaruguru bwe bwemeza ko ibikorwa by'itorero byo ku mudugudu bizafasha cyane mu kuzamura imyumvire ku ndashyikirwa zose z'akarere ka Nyaruguru ndetse bikanafasha cyane mu gusigasira ibyagezweho urwanyamukuru badusanzemo dukora cyo gutuma intore ku rugerero habaye itorero ry'umudugudu baratozwa abaturage biyemeza imihigo baranayisinya uyu munsi rero batumwe ku rugerero kujya kwesa iyo mihigo tuzagira n'igihe cyo kujya kuyikurikirana ndetse bagire n'igihe cyo kuyesa bikemura ibibazo byinshi ikibazo cya mbere urabona dufite mu karere kiba ari ikibazo hanini cy'imyumvire ibikorwa nk'ibi rero bigamije kuzamura imyumvire y'abaturage biba ari ibikorwa byiza cyane muzi ko itorero rifite uruhare runini cyane mu kwigisha abanyarwanda kuko ibyo twakora byose n'ibyo twagezeho kugira ngo tubisigasire ari indangagaciro zigomba kuturanga ibi rero nibyo twari turimo ubwo yatumaga izi ntore ku rugerero umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'uburezi akaba nawe ushinzwe kureberera akarere ka Nyaruguru honorable Munyakazi Isaac yasabye ko izi ntore zigomba gukoresha imbaraga zose ziteza imbere umudugudu wazo kuko ku mudugudu ariho shingiro ry'iterambere ry'igihugu cyacu kugira ngo ubutumwa bwa mbere ni uko hari intore zinshi zahawe zatumwe ku rugerero izi ntore zahawe ubutumwa bw'uko mu midugudu ariho hagomba kuba ishingiro ry'iterambere ni nayo mpamvu twabasabye kujya gukangurira abaturage bayobora kurinda ibyagezweho ibyagezweho rero harimo porogaramu nyinshi zitandukanye abaturage ubwabo bishimira ni byiza ko batirara bakumva ko bagomba kuba aba mbere mu kuzirinda kandi nta bundi buryo uretse kubatumaho ababa bavuye mu itorero kugira ngo by'ukuri imihigo bavanye hano bajye kuyisa mu gutumiza intore ku rugerero kandi mu murenge wa Cyahinda na Nyagisozi honorable Francis Kaboneka minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu yasabye izi ntore ko uyu muco w'ubutore bawugeza kuri muturage wese umuco nyarwanda ugasigasirwa mu butumwa kandi yageze kubitabiriye itorero ryo ku mudugudu honorable Francis Kaboneka yabasabye kuba intangarugero kugira ngo babe intore nyazo koko zimwe zizafasha u Rwanda rwacu gutera imbere intore murasobanutse mutangiye rino torero ritagarukira hano mukomeze mutoze abana banyu mutoze abuzukuru mutoze u Rwanda umuco warwo mu masaha nk'ay'igicamunsi mu mugoroba mu mudugudu muhuze urubyiruko abana bari mu mudugudu abana banyu abasaza barimo abakecuru barimo mubatoze umuco mubatoze ubunyarwanda muhere kuri ibi ngibi mushyireho urukiramende basimbuke dukeneye kubona n'abatoye ejo abo bake abo bamama abo basaza batazigendera bakajyana n'ubwo bukire bakajyana n'ubwo buvanganzo mukwiriye kubitoza abana uburyo rero mwabikora ni ugukoresha rino torero ntabwo rero bikwiye kugarukira ahangaha mukwiye kubikora bigahoraho kuko ubupfura buhoraho
kwanga umugayo bihoraho bihoraho kubana bihoraho urukundo ruhoraho kugira ngo bidufashe gukomeza kwiteza imbere duharanira ibyiza biri imbere duharanira kuzagera ku majyambere imihigo irakomeje buri ndeshyi rwose ya Nyaruguru igomba kuba intore abatumwe ku rugerero nabo uyu munsi imihigo ya mbere batangiye kuyesa ndetse buri wese atangiye kugaragaza uruhare rwe mu kubaka umudugudu w'icyitegererezo no gusigasira ibyagezweho reka mbashimire mwe mwabanye natwe mu kiganiro indashyirwa z'akarere ka Nyaruguru cy'uyu munsi uyu munsi twarebe hamwe igikorwa cyo gutuma intore ku rugerero zo ku midugudu yose yo mu karere ka Nyaruguru ukeneye isobanuro birambuye wahamagara ku murongo utishyurwa 41 46 cyangwa ugasura rwa internet www.nyaruguru.gov.rw. Ngina Leteo Breze Kigabo, ibihe byiza kuri mwese.